Hano bari mu biki? Igitoki buriya bari mu biki we? Kandi bahereye kare mbona bafite ubucenga bwinshi. Kandi uriya mwana w'umuhungu ntabwo ari kubireba. Noneho reba ukuntu bazunguje, birasi ibirozi babashyizemo. Basanga ari uburozi. Buriya ntabwo bagiye kuba uriya mwana w'umuhungu, ariko mbega ubushuti bw'iki! Umva we, twihute batarabimuha wangu. Imyenda y'Imana. Ya soni. Ntabwo nk'ibi ni iki noneho? None se nk'uyu muntu wowe uraza kunsaba ukaza unanyaka umfa ako mwajye mumfasha nk'ibi bintu. Kuki muri abagome? Wowe uraza kunsaba ukaza Genda ukaza gusaba Watuje, watuje. Abapolisi bagukunze, urabizi ko ari Burayi, kandi kariya gahungu kagutereta iwanyu bageze gute? Baragakunda, ngo karitonda, ngo ntikanywa inzoga, ngo ntikagira gute. Iyo turi kumwe kaba kinyweshwa ibintu by'amaji. Ndagira ngo dukore umupangu. Uriya maniga sinshaka kumubonana nawe, kuko uriya mubosi yaravuze ngo ntashaka kubona kariya gahungu k'agakara iruhande rwawe. Sherega, reka mubwire, nanjye nubwo mubona kuriya simukunda, ariko iwacu imba yarabahaye uburozi simbizi. Ababyeyi bakunda uduhungu twitonda N'abajama bose bampa ibiceri. Ebana, aba yabigize intambara, ntashobora kumara iminota 3 ngo nsohoke mu abashaka mu gitondo, saa 6 na nijoro tuba turi kumwe, kandi niba nkeneye kujya gukina deal hanze ngo nyine nibonere ibiceri, nta biceri agira. Simbibone se. Rero namugasha nanjye Simbibona avuye mu nzira yanjye, nanjye byaba bimfasha. Ntabwo uzi ejo bundi turi kumwe bakaguhamagara kagafureka iminwa kakayigeza nk'i Musanze. Igitekerezo njye mfite ukuntu nkora deal, uri kumva? Ibi rega ndabimenyereye njyewe, gukindura abantu ndabimenyereye. Ugize ngo iki? Gukindura. Kwica umuntu wa Kubwira wakindura. Hey! Ndeka ubugoryi. Mfite umubosi ufite amadolari Akuze imyaka muri bafungira umuntu Amerika. wowe wishe umuntu. Si kuri igicucu. Kwica umuntu. Umva nkubwire nyine, bose aba yambwiye ati amafaranga yose dukeneye, twakenera miliyoni Wewe waranabyibagiwe nyine, 500. aho Umva nkubwire, ariko bose yambwiye ati twakenera 500 mille, azayashyira, ariko Niyo yaba miliyoni, ariko kwica umuntu. K'uruhara abone karimbutse. Kwica umuntu nyine. Umva nkubwire, twamuhingira sese kaba ikigoryi agasara ku muhanda. Umva nkubwire nyine, njye mu bose yambwiye ati nshaka isumu ya panya, uri kumva? Ninshaka mara gushaka sumu ya panya, ndabizi ahita murangiza, tugende mu muhanda cyangwa se ahandi hantu nze kubareba muri kumwe. Nimbageraho uraba waguze akantu ko kunywa, muri kukanywa, muhitemo iyo sumu ya panya, urebe ko ingegera. Iyo yayinyweye se aba abiki? Ngo iki? Iyo yayinyweye abiki? Nta minota 3 atabonye amazi iruhande, nta minota 3 muhaye akaba yarangije kugwa ku gasi. Ahubwo deal rero sasa, uwo mubosi kugira ngo wemere ibintu yambwiye, kanze nkwereke, ahora online, ntajya ava online. Allô bosi, ya gahunda twari tugiye kuyikora. Eh? Ya gahunda twari tugiye kuyikora, nari ndi kumwe na Aisha, ndimo kubimubwira akabipinga, wabimuhamirije neza tukarangiza iriya ngegera. So, ikipe bakenera. Ah, yanze kubyemera ngo ndi kumubeshya. Kiva mu 20 millions, c'est quoi? None ngo ari kuvuga ngo uzaduha miliyoni ngo uratanga miliyoni zingahe ngo tumurangize? Miliyoni 20, 20. Miliyoni. Nta n'ibyo kuri badutinda, ndakubwira wowe ugapinga. Abakobwa mwanga kwizera, mwanga kwizera. Miliyoni 20 wica umuntu nta n'umuntu wabimenye. Twagiye Gire nawe. Dani. Uragira ubwoba mu gihe Nta wabiba. bwoba, tugende tugure jus. Sawa. Cyangwa iki, byeri se? Oya. Jus. Kariya kajya amasasi, nakubwiye ngo ntabwo uzi ko buri gihe kinywera ntuza kabuze. Ariko mujye mundebera, mujye mundebera. Watuje wa wowe, birakure wazi ibyo wowe, ahubwo wowe Ahubwo se urashaka iki hano ubundi? Ariko kuki muri abagome? Abagome ngwiki? Umukobwa mwiza nkawe usibe, birakureba iki? Mwe muri kumwe na fanta y'umuntu, mwajya musaba neza. Turasaba. Ndavuze ngo ziba. Umva wa musore we. Mubyeyi, ca hano utahe. Wa musore we. Ntabwo mwajya muri abagome wa mukobwa. Umva babwire, mugende mu nzira yanyu, fanta arimo mudashaka niwe muyijyane hariya. Ahubwo wowe. Cyangwa muyinywe muve hano. Umva nkubwire wa muhungu, wa mubyeyi, umva biriya birozi kwanza Ariko se Bashigera hano amafaranga. Uzi amafaranga wabona hariya? Genda, genda wowe, bari barimo kuguha uburozi, bagushyizemo turebe. Niba nta burozi Twayigusukaho, kumva. Buretse, buretse gatoya, buretse. Twayigusuka wowe mubyeyi we. Ubugome bwanyu gusa. Urafata nk'umurozi njyewe? Umva wa musore we. Reba ukuntu Biraheba biwe, biraheba biwe. Umva, soni mufite. Wiza iterabwoba aho ngaho, wiza iterabwoba aho ngaho. Oya, zana hano, zana hano, zana kwanza banze numva ibintu murimo kuvuga. Buretse gatoya, buretse Dani, itonde, uri kumva aba bantu twari turi kumwe? Nicyo kibazo dufite natwe. None Bavuye he? Buretse, oya, okay, ngaho nywa aka kantu gasigayemo, oya, nywa aka kantu gasigayemo. Oya, ntibabinywe. Unywa ino ji Ngaho se isigaye. ni mu binywa. Arubwiroze se? Bayiroze, babishyizemo tureba. Aba bantu ni inshuti zanjye. Nta kibazo. Aba bantu ni inshuti zanjye. Nta kibazo, nayinywe, nayinywe. Ngo ntabwo njya nywa ji. Oya. Buriya yinywe. binywe, dore uko kameze. Oya, nubwo atanywa ji, ntabwo akubwira ko nta kintu kamutwara. Ariko ubu None ntabwo mushaka kunywa ji twari turimo turasangira mwebwe? Njye ntabwo ngeze nsoma, ariko kuva twasangira. Mwebwe ntabwo wowe twasangira. Wasomye wakira. Wayinyweye, ariko wowe wayinyweye. Ntabwo mwebwe none twari turimo turasangira. Ji ngiye kuva. Ntabwo ari wowe duhaye ugahereza uyu nguyu, agahereza uyu akansubiza. Urabona. Ntabwo ari mwebwe duhaye. Ushaka ngo ubaze undi, wowe uri gutekereza ko twakuroga wowe? Ase. Mwese wanyweye. Wanyweye. Uyu ko ari sheri wawe, ese mwenda Oya, iyi ni nyinshi, iyi ni nyinshi. Yibahe, yibahe, bayinywe, ngaha ni munywe se. Mwaba simba. Nagira ngo njye ntware impiswi ntangire kunyaga. Ubuntu bw'ubugome. Muremure madamu. Eka eka, ntabwo nawe wica. Mwashakaga ko ndwara. Ase, wanyweye, wanyweye, wanyweye. Buretse Ntayirimo, gato, yashize. Buretse gato, mwashakaga ko ndwara impiswi ngiye nkatangira kunyagagura, si byo uvuze? Niba Ujyana se mu nda ye ntihameze nk'ahawe? Inda yanjye si wuje n'iyawe, ibifu byanjye bihuje n'ibyawe. None se Wowe ntabwo twari turimo turasangira mbere? Buretse. Wowe soma mbere hose ko Ngenda kubwira twasangira. ngo nahaze, sinshaka. Mbere hose ko twasangiraga. Iyo ndengeje ikigero cyageze mu gifu cyanjye. Umva rero wa musore. Umva nkubwire bobo, ntabwo twakuroga dupfa. Uri kujyana n'abantu utakubaga dufite, aba bantu ni babi. Uyu nguyu ni ahantu n'ibisi. Wakwirebye se wowe? Buriya mbababona, mbabona, mbakubona. Nari ngufashe gutya nkuroga gute, nkuroga ryari? Ariko Dani, Yashizemo Dani, ubundi. iyo uhora umbwira ngo reka ngo njye kuzana madamu, ngo nta kibazo, ngo reka ngo ntacyo, ngo reka ngo gumye aho ngaho, ngo ndaje muzane, buriya nibyo mwari murimo, niyo mipango mwabaga murimo. Ko turimo ibiki? Nyi uyu mwene urumva ngo nyine ngo uhamagara Danizo ngo aba ahari, ngo iyo adahari ni ibi ngibi mwaba muropanga. Urinda kuzana. Ni ibi ngibi. Urinda kuzana karimi nk'akisi umwana mukuru utamwita, nta gihumbi cyawazi, nta kicyawazi, ibiswe niwe wabishyizeho. Si umureba? Iri herena ribwa 10,000 niwe warishyizeho, udushanete, iyi kanzu yambaye niwe wayimuguriye. Uriya uri kuzinga amabinga ngo turi kumuroga, ndi kumuroga byari, ndi kumuroga Rero byari. Mwashaka ko mpfa rero. Kumuroga byari. Mwashaka ko mpfa rero, noneho ukamusiga. Umukobwa mwiza akwiye kwitabwaho, ntabwo akwiye gutererwa n'umuntu nkawe n'ingegera ifite ubwanwa butatanye nk'ubw'isibo. Ubwo se ari we, ari nawe, ingegera ninde? Ntabwo Ariko ari babanza nawe. kwireba. Akingegera itagira n'ubwanwa, itagira n'intuza wowe. Ariko ubundi wowe Waza uyu mukobwa hari ikintu cyabazi na kimwe? Wakigoryi wowe. Sawa nyine, nawe ubimubare hano, Twigendere, ntiyiteho. Nta mayinite y'100. Twigendere. Bebe. Oya, reka mbwire ingegera ariko. Oya, mugume aho ngaho. Mbwire ingegera. Reka nijyanire n'aba ngaba. Oya po ziba. Oya, ndakura. Kamuveho se, kamuveho, ugiye kumuroga umushaka. Wowe wagiye kunguka. Murozi mwe, nimujya Wowe nguwo uzamumarira iki? Nawe uzanahura umbujije umugabo aka kanya. Diro si twayipanga. Wajya upanga deal neza se. Umva, nagusekura. Wowe ushyiramo uburozi abantu utazi neza ko abantu bari inyuma nyine. Wambwiye ngo kiremo iki, ntabwo ari wowe. Uburozi ndabyemera, kuki utacunze inyuma ko ari abantu? Uretse gatoya, umugabo ucitse wamubonye, ariko wowe aragusumba. Danizo, babarira, ndakwingira, wowe wajya upanga imipango neza. Nagiye twavuye hari nta muntu uri inyuma ushyiramo. Njyewe icyo narebagaho nuri imbere yanjye kugira ngo atandeka. Ubu ni gute yari gushyiramo uburozi ndeba imbere n'inyuma, ndeba imbere n'inyuma, ndeba imbere n'inyuma? Iyo umuntu agiye kwambukiranya areba uburyo bwe. Wowe baramuntwaye, umugabo aramuntwaye, umuntu batanaziranye aramuntwaye. Umugabo w'indereza aramutwara nyine, uzabona uyu ufite icyo kibazo. Ukwezi kuruta neza. Ubwiza ko ubufite, ubundi se abirirwa bagushyiraho ibisuko bakakurana amajoro. N'uyu nguyu uherereza. Ubu niba bamucaga inyuma se? Nibe nawe ni muremure. Aha. Uri aho ngaho kwibungaho udufaranga bampaye uturyaho. Nuryaho nyine, ntabwo nari gukoreye deal. Mbuze umugabo muzima nawe nkubure. Amadiro yose nakukoreye. Nawe nkubure. Amadiro yose nakukoreye. Ubu ngende singubu tuvugane nawe nkubure. Umugore se ubundi naguteretaga? Ngaho genda umwisubize, genda umwisubize. Tu, ibyo yapfubirirwa n'abapfumu.